ishimwe cyane. Imana ihabwe icyubahiro ku munsi wa none. Turanezerewe cyane ko Uwiteka Imana duhaye umwanya mwiza, umwanya kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Ijambo ni umukate utunga ubugingo. Amen. Amen. Umukate utunga ubugingo. Kuko uyu mubiri wacu ukenera ibyo kurya byinshi, ndetse n'ibyo kunywa mu buryo butandukanye, ariko n'ubugingo nabwo bukeneye kugira icyo ushobora kugira cyangwa se bushobora gufungura. Ubugingo bwacu bukenera ibyo kurya. Ndagira ngo rero tuganire ku ijambo ry'Imana ry'uyu munsi Imana duteganyirije kandi yatugeneye, icyama kugira ngo iri jambo rize kugira aho rikuvana naho riza kukujyana. Haleluya. Amen. Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo rero tuganire ku ijambo ry'Imana badusomera riboneka muri Luka igice cya 19 umurongo waho wa mbere kugeza ku murongo waho 10. Hanyuma twumve neza nanone ikihanditse, tunasobanukirwe neza n'ikirimo. Ijambo ry'Imana rihanditse iravuga ngo ibya Zakayo. Yesu agera i Yeriko arahanyura. Nuko hariho umuntu witwaga Zakayo, yari umukoresha w'ikoro mukuru kandi yari umutunzi. Ashaka kureba Yesu ngo amenye uko asa, ariko ntiyabibasha kuko abantu bari benshi kandi ari mugufi. Arirukanka ajya imbere, yurira umuvumu ngo amurebe kuko yaragiye kunyuraho. Yesu ahageze ararama aramubwira ati, Zakayo, ururuka vuba kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe. Yururuka vuba amwakira anezerewe. Abantu bose babibonye barabyivovotera bati, dorere agiye gucumbika ku munyabyaha. Maze Zakayo arahaguruka abwira umwami Yesu ati, dore databuja, umugabane wa 2 w'ibintu byanjye ndawuha abakene, kandi umuntu wese nambuye ndayimurihakane. Yesu aramubwira ati, uyu munsi agakiza kaje muri iyi nzu, kuko nawe ari umwana wa Aburahamu, kandi umwana w'umuntu yazanywe no gushaka no gukiza icyari cyazimiye. Mashimwe cyane. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Tujya ngo tuganire ku ijambo ry'Imana rivuga kwakira imbabazi z'Imana. Haleluya. Amen. Kwakira imbabazi z'Imana. Twese turabizi tuzi imbabazi. Utazi imbabazi z'Imana, ariko reka dufate urugero rutoya. Uko tubayeho mu buzima busanzwe, hari abantu bajya baducumuraho natwe ducumuraho. Akenshi iyo wacumuye ku muntu wifuza kumusaba imbabazi y'umuntu umuntu w'inyangamugayo. Ikindi kandi iyo nawe hagize gucumuraho, uba wifuza yuko cyaba gikora uko yagusaba iki imbabazi. Ariko iyo umuntu asabye imbabazi, gusaba imbabazi ni kimwe, ariko nanone no kwakira imbabazi ugize ute uhawe ni ikindi. Imana tuganze cyane kwakira imbabazi uhawe. Akenshi iyo abantu batanze imbabazi, bagerekaho no kugira ngo barebe niba za mbabazi batanze wa undi wazihawe azibasha kuzihesha iki agaciro. Kavuga utari ko se ko naherutse ntanga imbabazi, uwo nazahaye azakiriye ati. Nta kindi kikumenyesha ko umuntu yahawe imbabazi n'ibikorwa bivanye na za mbabazi yahawe atangira gukora. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Amen. Kuko twibuka ijambo ry'Imana, Yesu ari ku musaraba yabwiye abamugiriye nabi bose arabwira ngo Mana ubabare kuko batazi icyo bakora.
ariko yuda we ntiyigeze yakira imbabazi z'Imana kubera yuko yabonye byanse kuri we, ahitamo kwimanika hanyuma arapfa. Kwimanika kwiwe byahise ko bigaragaza yuko imbabazi Yesu yari atanze wese igeze zigira icyo zigira zimumarira. Ariko reka twigarukire turebe ku ijambo ry'Imana tumaze gusoma. Iri jambo ry'Imana harimo uyu muntu witwa Zakayo. Uyu Zakayo Bibiri tubwira neza ko yari umukoresha w'ikoro, cyangwa se yari umusoresha, ariko umusoresha uriganya. Yari umusoresha akariganya iby'abandi kuko basoresha bose ntabwo bariganya, ariko uyu nguyu we yari umusoresha ariko akagira n'abantu yariganya, yambura, akabatwara ibintu mu buryo bw'amaherere, cyangwa se akabatwara mu buryo mu by'ukuri bujyanye no kubiba mu yandi magambo. Ikindi uyu mugabo cyamurangaga yari mugufi cyane, yari mugufi, ntabwo yari muremure. Ikindi cyarangaga uyu muntu yari n'umukire, ariko nubwo yarakize yarakijijwe n'iby'abandi kuko yibaga. Kubera ko hari abavuga yuko ngo ibyo yanyaze cyangwa se ibyo yambuye ngo arabisubiza kangahe? Kane. Imana tugaze cyane. Hanyuma uyu mugabo nubwo yarakize, nubwo yarafite ibyo byose, ariko hari ikintu kimwe yarakennye yaratarigeze abona. Yarakennye kubona Yesu mu maso ye. Haleluya. Imana tuganze cyane. Ntabwo we yarigeze abona Yesu. Yarabonye ubutunzi, yarabonye amafaranga, yarabonye ibintu byose, ariko yaratarabona Yesu. Ariko haza gufata umwanya aravuga ati, kuba byose narabibonye ariko narabona Yesu, reka mfate umwanya ngende njya gushaka nde Yesu. Ngo aragenda, agiye yamenye neza yuko Yesu ari buze kunyura muri iyo nzira. Hanyuma ngo aragenda, ngo ageze aho Yesu ari, abona we atashobora kugira ute kumubona kuko yari mugufi cyane. Yari mugufi, ntiyashoboraga kuba yahagera. Yashobora kuba yahageze wenda akayisimbukuruza, ko wenda agashinga n'amano kugira ngo arebe ko yabona Yesu, ariko ntabwo yashoboye kubibasha. Akamubonye yafashe n'igihe cyo kujya kumushaka, ngo arirukanka cyane ajya imbere. Mwumva iyo ntimba, mwumva uwo muruho, ngo ajya imbere cyane. Ngo ageze imbere yigira inama y'uko yurira igiti cy'umuvumu nibura aza kuza kubona ndi Yesu. Imana ishimwe cyane, Imana ihabwe icyubahiro. Ariko wakibaza ngo uyu muhate yafite wari umuhate bwoko ki? Ariko ijambo ry'Imana atubwira ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro babishakisha iki? Gukora ibyiza batagiza bate? Badacogora. Yashakaga kugira ngo akore ibyiza yashakaga byo kubona nde Yesu. Haleluya. Amen. Sinzi niba mu byiza ujye ukora ujye ushakamo Yesu. Hanyuma rero ngo ariruka asubira imbere, ngo yurire igiti. Hacyuriye Yesu nawe amenya neza yuko hari kumushaka. Haleluya. Amen. Burya turimo dushaka Yesu nawe arabimenya, amenya yuko burya uri kumushaka. Niba wahagurutse wawe ukaza gusenga uri gushaka Yesu, Yesu nawe arabizi ko waje kumushaka.
ariko niba waje utari kumushaka Yesu nabyo yagize ate nabyo yagize ate yabimenye yabibonye. Mani tuganze cyane icama nawe ukaba wagurutse ukaba waratse ibyawe, ariko Yesu akaba yamaze kubona ko waje kumushaka, kubera yuko hari abahaguruka ariko batahagurutse bari mu mugambi yuko Yesu baje gushaka Yesu. Yesu akaba yababonye ariko akavuga ati nubwo waje ariko ntabwo wujuje ibisabwa byose. Ariko cyama ngo Yesu abone ko wujuje ibisabwa byose. Hanyuma ngo Yesu anyura muri iyo nzira, hanyuze muri iyo nzira ngo arararama areba hejuru, kuko yamaze kubona yuko ariho Zakayo yagize ate hari. Haleluya. Amen. Uburyo bwose washakamo Yesu, nawe bakurira igiti, nawe wajya mu butayu, nawe waryama ameze hate, Yesu yahageze ararama akareba, arararama hakareba yuko ngo Yesu aramubwira ati Zakayo nakubonye, manuka kuko uyu munsi nkwiriye kurara hehe iwawe. Hari icyatumye Yesu avuga ngo uyu munsi nkwiriye kurara hehe iwawe. Yarebaga uruhare Zakayo yagize ate yagize, kuva yataye ibye, kuva yaretse kujya gusoresha, kuva yaretse ubutunzi bwe akajya gushaka ndi Yesu. Imbaraga ujya ukoresha iyo ushaka Yesu zose burya ntabwo Yesu azima agaciro, Yesu arazizi. Mana ishimwe cyane. Ariko Zakayo abonye neza ya Yesu, hamanuka vuba ngo amusanganize ibyishimo. Hanyuma ngo Yesu afata icyemezo cyo kujya kurara kwa Zakayo. Ariko ageze kwa Zakayo hari cyabaye mu nzira Yesu agenda cyangwa agezeyo. Icyambere nuko habonetse abantu bahaguruka bashaka kurwanya uwo mugambi wa Yesu wo kujya kurara ku munyabyaha. Baravuga ngo dorere agiye kurara hehe ku munyabyaha. Kandi abenshi babivugaga bari bitwaga ngo nabakizwa. Iyo abanyabyaha Yesu yabagendereye nabitwaga ngo nabanyagakiza, hari igihe bavuga amagambo yo kuvuga ngo ntabwo Yesu yakure kuzi wawe. Hari igihe ujya mu bibazo Yesu yakugarukaho, bati ntibyari bikwiriye ko Yesu akugarukaho. Ariko icyo gihe kigeze, hanyuma ngo biba ngombwa yuko bavuga bati ntabwo Yesu yakure kurara hehe kwa Zakayo. Ariko Yesu ngo arabitegereza, abereka yuko atari bakwiye kumushakira amahitamo. Arababwira ngo uyu nawe ni umwana wandi wa Aburahamu. Imana ishimwe cyane. Icyama nawe ukabubarwa mu bana bandi wa Aburahamu. Imana ituganze. Hanyuma noneho ngo ako kanya akimara kuvuga ngo uyu ni umwana wa Aburahamu nawe, ariko mbere yuko abivuga ngo Zakayo hari ibimenyetso yamaze gutanga, kugira ngo nawe uhinduke umwana w'Imana. Hari ibimenyetso, hari ibimenyetso. Ikimenyetso cya mbere nicyo guca bugufi. Zakayo yaciye bugufi, kuko yabonye Yesu ageze iwe, ngo arahaguruka ngo abwira umwami Yesu ati dore databuja umugabane wa kabiri w'ibintu byanjye ndawuha abakene, kandi umuntu wese nambuye ndabimurihakane. Imana ishimwe cyane. Yaciye bugufi aravuga ati rwose ndemera, ndashaka yuko uyu munsi ivyo mfite nanjye ngira icyo ntangaho nkagiha abakene, nkabagirira neza, kuko nagize umugisha wo kubona Yesu angenderera. Imana ishimwe cyane. Kandi nivyo nambuye ngiye kubisubiza iki abona byambuye. Yesu nibwo yavuze ati nawe uri umwana wandi wa Aburahamu.
agaciro uyu mugabo yabonye niko kamuhesheje gutuma avuga ati uko bikwiriye kose ndashaka ko Yesu agira ati nanjye mureka ko Yesu yangendereye nkamuha agaciro. Imana ishimwe cyane. Ese iyo Yesu akugendereye ujya ubasha guha agaciro umwanya yakugeneye? Ujya ubasha guha agaciro Yesu yakugendereye? Ese ujya ubasha kwakira izo mbabazi Yesu akugiriye? Kuvuga uti Yesu angiriye neza, arantabaye, arangendereye, reka nanjye mbihe agaciro. Ujya ubasha kubirebaho? Ariko Zakayo abonye Imana imugiriye neza, abonye Yesu amugendereye, aravuga ngo nubwo ngendereye nanjye hari icyo ngiye gukora. Aravuga ngo ngiye kugira ibyo ntanga mbereza abakene. Kandi aravuga ngo ngiye no kwakira izi mbabazi nsubiza abakene ibyo nagize n'abambuye byose. Imana ishimwe cyane. Mbese ubitekerezaho uti? Ariko baturwanya muri uyu murimo barahari. Iyo Yesu yakugendereye hari ikimenyetso kizagaragara, nuko hazaboneka benshi bakurwanya. Hari abazakurwanya muri uyu murimo, hari abazakurwanya ku by'agakiza, hari abazakurwanya mu by'Imana, hari abazakurwanya muri urugendo batagiye. Uzasenga uzaboneka abakurwanya. Akenshi iyo wasenze Imana cyane haboneka n'abavuga yuko uri kujya kwa Satani. Hari n'ababona yuko wamaze kugera ikuzimu iyo Yesu yagushubije. Iyo Yesu yakugendereye abantu benshi bakubara nk'umuntu udafite agaciro. Ariko burya ibyo byose bihesha agaciro izina ryayo, kuko ngo waguseka gusuzugura bikurushaho gusunikira kuri Yesu. Imana ishimwe cyane. Kandi abantu bajya bakumira ko Yesu yatugenderera, abenshi nabo dusengana mu nzu y'Imana, n'ababa mu nzu y'Imana, n'abaturwanya twasenganye. Ni babandi buri munsi bagaragara ko bo bakizwa, batwikiriza ukuri kw'Imana, imirimo isanzwe, amaturo menshi, bya 10 byinshi, akaba ari byo bagaragaza ko ari byo bishobora gutuma umuntu abasha kugira uti gukizwa. Babona Yesu akugire neza, bakabona yuko Yesu atarakure kuri ari wawe. Ariko iyo Yesu yabishatse nawe arari wawe. Icyangombwa ni ubushake wagize bwo gushaka Yesu. Haleluya. Ndakwifuriza muri ibihe bya none gushaka Yesu. Ndakwifuriza ko Yesu akugeraho, kandi akugeraho akarara hehe iwawe. Kuko Yesu narari wawe azakemura byinshi, azatunganya byinshi, ibimeze nk'imisozi azabindura amataba. Yesu narari wawe aragukiza uburwayi. Yesu narari wawe aratunganya ibidatunganye. Yesu narari wawe arahindura ibidahindutse. Yesu narari wawe aragukiza ubukene. Yesu narari wawe ararwanya ibikurwanya. Yesu narari wawe aragusubiza. Yesu narari wawe arahindura. Haleluya. Amen. Yesu narari wawe arahindura, kandi arahindura n'umutima, arahindura n'imikorere, arahindura n'imirimo yawe. Yesu narari iwawe. Saba Yesu aze kurari wawe. Yesu narari wawe urugo rwawe rurabona amahoro. Yesu narari wawe umugabo wafite wananiranye arahinduka. Yesu narari wawe umwana wawe utakumva arakumva. Yesu narari wawe abaturanyi bawe barakugenderera. Yesu narari wawe biramenyekana. Haleluya. Amen. Bimenyekane ko Yesu yarahihe iwawe. Uyu munsi Yesu akwiriye kurari wawe. Uyu munsi Yesu akwiriye kurara mu mutima wawe. Uyu munsi Yesu akwiriye kurara mu nzu yawe, mu bana bawe, mu mutima wawe, mu bugingo bwawe. Akakuboneza, akagusura, Imana igahabwa icyubahiro muri wowe. Hasiga ukagira impinduka,
suko Yesu yarayehe iwawe. Haleluya. Amen. Ndagira ngo dusenge Imana, usabe Yesu ngo Yesu ndifuza kurara iwanjye. Haleluya. Amen. Kuko narari wawe ibyifuzo byose ufite Yesu arabikemura. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Amen. Ntabwo birakemurwa na pasiteri wawe, ntabwo birakemurwa n'umudiyakoni wawe, ntabwo birakemurwa n'inshuti zawe, ahubwo Yesu waraye iwawe winjiye muri wowe nturi buze gukemura iki ibibazo byawe. Reka rero Imana itugire neza kandi irusheho kutwegera cyane. Tugiye gusenga Imana, tugiye gusaba Imana uyu mwanya uburyo uyisabamo, uzamura ikiganza cyawe, wafata ku mutima wawe uvuga uti Yesu ndashaka kurara iwanjye, ndashaka konja ku mutima wanjye kugira ngo ukemure ibitameze neza umutima wanjye. Kingura umutima wawe, kingura umutima wawe kugira ngo Yesu aze arare iwawe. Imana ishimwe cyane. Reka dusenga Imana rero uvuga uti Yesu ndashaka ko urari iwanjye mu mutima wanjye. Uwiteka Imana yacu, turi imbere z'ubwiza bwawe aya masaha, turakunezerewe kuko witwa Uhoraho. Tugushimira urukundo rwawe, tugushemeye ijambo ryawe ry'urukiye hagati muri twebwe, tugushemeye uyu mwanya mwiza tugeneye Uwiteka. Nyakubahwa Imana, twumvishe ijambo ryawe ritubwiye kwakira imbabazi, kandi izo mbabazi Zakayo yazakiriye muri we arahinduka, kandi amaze guhinduka yabigaragarisha imirimo n'ibikorwa yakoze. Nyakubahwa Imana, natwe ubwoko bwawe turi imbere z'ubwiza bwawe, abahungu bawe bari imbere z'ubwiza bwawe, abakobwa bawe bari imbere z'ubwiza bwawe, baciye bugufi kugira ngo ubagire neza. Barashaka yuko utaha mu mitima yabo, barashaka yuko uba muri bo. Ubwo Yesu wagendereye Zakayo ukarara niwe, ukamumanura mu giti cyo muvomo, ukamumanuka mu kizumuru wo kurira igiti, ukamugeza hasi ku butaka, ndetse ukagendera n'urugo rwiwe ukaruturamo. Nyakubahwa Imana, hari nakutura mu mitima ya buri muntu wese uri ahantu, kuko nugera mu ngo zabo ukagera mu mitima yabo, Uwiteka Imana hari ibyo uri bukore, hari ibyo urahindura mu mitima yabo, urahindura mu ngo zabo, urahindura mu Imana. Ibimeze nk'imisozi urabindura amataba, imitima yawe yakahebwe urayigarura, imitima yasaraye mu Imana urayivomerera, imitima ikennye mu Imana urayikenura. Data wa twese n'abaturanyi baraza kubibona. Yesu Kristo, dukeneye yuko uza ugataha mu mitima yacu, dukeneye yuko uba muri twebwe, kubera yuko mu Imana Zakayo ugeze mu mutima wacyo cyagaragaye, warahinduye Data wa twese. Hari ibyo waremye mu mutima wiwe, hari ibyo waremye mu ngando yiwe, hari ibyo waremye mu batoranye, hari ibyo waremye mu bakeneye yaraturanye nabo, hari ibyo waremye kuba yarambuye. Yesu, hari ibyo waremye. Yesu, hari ibyo waremye, hari ibyo waremye, kubera yuko abo yaranyeze nabo basubijwe ibyabo. Data wa twese, erega n'abakene barabimenye, kubera yuko babonye ifunguro riturutse kwa Zakayo. Data wa twese, rema imitima y'aba bantu, rema imitima y'aba bagabo, urema imitima y'aba badamu, urema imitima Nyakubahwa uyitayemo, kugira ngo n'abaturanyi babimenye. Data wa twese, kandi waho wageze Data wa twese, ntabwo mu Imana hasigara ubusa, hasigara ijambo ryawe, hasigara inkuru nziza nkuko yasigaye kwa Zakayo. Nuko nyakura ku ngoma rero twiteho kandi tugire neza. Data wa twese,
gira neza iri teraniro kandi ukomeze kutwigitaho buri wese akubone kandi abone imbabazi zawe abone neza yawe umugisha wawe uteye hagati muri twebwe ineza yawe uteye hagati muri twebwe reka igishimo ushaka ibyo ukomeza gukora tugukomeye amashinyagura ku ngoma kandi tukuvugereje mpundu kubera yuko uri Uwiteka uri nyagora ku ngoma kandi uzagobe ku ngoma uzahora utsinda ku bw'izina rya Yesu Kristo umwami w'umukiza wacu amena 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 amen.